We just we ihangane nize. Ese uje kwa mushiki wawe utazi aho ari? Na nyine yarambwiye ngo ni muri bumwe mu byaguye he, ari ahantu hafi ya MTN. Ndashaka kumubaza nuva ahantu ari, kandi ni hano hafi. Please, ndagusabye ntabwo. Only one minute, please. Nta kibazo, ubundi kibazo kireba. Alo, hajya ha hantu wari wambwiye ni hera? Ni hano ko dukora imiryango myinshi he? Naribi nahageze, we ndi kureba ko nyine nahageze. Ndi ahantu hagati y'imihanda ibiri. Yesu we, empaye dore inyinya, ewe data we, empaye, wariremye se? Ni Imana yakuremye? Ninde waremwe nande? Neza neza baravuga ngo izina ni ryo muntu, ariko najya kureba ingegera nyinshi ngasanga amazina yabo neza neza abasa ni basa n'uduhene, ariko amazina yabo ngo ba Davina, ngo byarasa, ariko wowe rwose izina ryawe murasa. Ni sawa none. Nkunda gutuka ingegera ngo gusa na bike, ariko wowe usa na byinshi, ndagahambirwa. Ega data we, ko ufite isoni se mama? Hano harimo agahungu kajya kakubwira bwira ahubwo kakubeshya gutyo, yambaye inka. Ije niyogosha. Ni wowe uyogosha? Eh. Ni ukuri kw'Imana, do nanjye mvuga agahanga karahurudutse, ariko akawe kameze neza, gaparitse nk'imodoka nimukire agahano. Yo. Udutama two nono do hariho twa tuntu twadutebera tw'imikingo ewe, amenyo ariko rero akantu kamwe ufite kadahuye n'akandi. Wagira ni iryinyo ryakutse, ntabwo ari inyinya, ariko ntacyo bitwaye, ntacyo bitwaye. Babwiye ngo ni ingwara ino. Abazungu bambajije ati ngo ugwaye iki? Shyiramo agatoki turebe niba gahenengera. Shyiramo agatoki mu nyinya turebe. Shyira agatoki. Oya, ntawe ugakwira. Ntureba se? Nyuzamo ikiyiko, uzanyuzamo ikiyiko n'ikinyuramo. Iyo ndwara bayita mu iyo ndwara bayita mu Oya. Bayita Wapi, nikinyira niki bene ntigicamo. Ariko iyo ndwara rero kera umukobwa wabirwara wagiraga kuka iyo nyinya irengeje umukingo uwo mukobwa yakundaga kuvugiriza sha, noneho uyu we arayifungura n'akabya. Ni ukuri kw'Imana. Komera, komera. Yes, meze neza. Uje ubyiteguye mbese? Uje kuyavuga pe? Ubu niteguye. Ah, duherehera duherehe tuvuga. Ubu se turahera ku mpanga mama? Turahera he ko mbona Impanga impanga? yanjye se yone yitwaye iki? Ariko rero isa ntacyo itwara, isa nk'irutuye gatoya, isa nk'imeze nk'umukingo wo mu kabere. Yesu we, ako kazi ariko nawe urakora. Oya, humura, humura, ntacyo itwaye da. Ntacyo go, subizayo telefone, subizayo uyivane, twongere turebe izindi dukomeze turebe détails, dukomeze turebe détails. Hanyuma se baka turebe igikurikiyeho aha. Fata umusatsi, fata akaboko kawe gutya gutya, zamura ku mutwe, fata umusatsi ngo shikura. Ere, ere. Wari wumva iyo bavuga ngo ubwiza bw'umukobwa baba umusatsi? Mbega. Babizi njya babizi, babizi. Nose bite? Amakuru ni meza, mumeze neza? Ya, meze neza. Hano None se icyo harakonje. ni ikiringiti cyawe wafashe ugadodeshamo umupira mama? Ni igipira. Hano harakonje byatari. Si ubizi se? Hey. Ega da, utuye hehe? Ni muri Uherereye Montreal. hehe? Montreal, Canada. Muri gusa iyo uvuga Canada ukareka kuvuga ibyo bya mbere byare kwagira ngo uvuze ikipe y'imipira. Ega data we, witwa nde se? Joyeuse? Nitwa Amini Aime Joyeuse. Amini bisobanuye ngo iki? Izere. Wiki? Izere. Mu kihe kirimi? Ni Igiswahili. Amini. Ya. Kwizera mu Giswahili ntabwo ari shukurani? Oya. Oya. Reka turebe muri comment ingegera zitubwire. Amini ni ukwizera? Ya, Amini ni ukwizera. Ubu ubwiye ugiye kubwira umuntu mu Giswahili ngo ndakwizeye, wambwira ngo "I mean you"? Oya nyine, ni izere, izere. Izere. Ya. Ubu ugiye kubwira umuntu ngo nyizera aya mafaranga nzayaguha, mini mi amafaranga nayakupatiye. Oya, njye ntabwo mbizi, gusa nyine niko bimeze. Babishyira muri comment. Iya, kwizera ni atafazari, apata afazari, afazari, afazari mu Giswahili ni ukwizera. Oya, amini, amini mu Cyongereza, mu Giswahili ngo ni ukwiheba. Singaba bari kubivuga. Yesu we, sha, ni ukuri kw'Imana we. Oya sha. Ntabwo ari byo. Oya, ni ukuri kw'Imana, babo barabeshya. Bari kubeshya. Ya. Ngo niba bari kubeshya none Yitwa hanyuma tugeze like izere gukunda kwishima. Ego, kizina gita ko kijwabaguze ngo gwiki. Oya nyine, njye nitwe mfite amazina atatu. Yavuge twumve. Amini, Aime, Joyeuse. Yasobanure wumve, ngaho yasobanure yose icyarimwe. Ok, izere, aime, aimer ni Igifaransa, ni ugukunda. Bwejagura, bwejagura, vuga yasobanure. Gukunda and kwishima, Joyeuse. Oya, rifatanye mbese twumve izina nyine nk'uko Ok, izere, ukunde, wishime. Izere, ukunde, wishime. Ubwo iwanyu bagiye guhamagara bwa ngo izere, ikunde, ushime, ukitaba ayi. Nta ishimwe navuzemo. Ay, ibyo tubireke. Harya ngo ni Joyeuse, Aime, Française? Amini. Ya, Amini. Nibura da ayo mazina se ni ay'abakobwa, ni ay'abahungu, ni ay'aba- Yesu we, ako si ukoko, ni ay'abakobwa. Na hari umuhungu nzi witwa Amini. Iyi cyakoze Amine bararyitwa bombi, na Aime bararyitwa bombi. Rero umukobwa wise Amini bivuze ngo ni igishegabo, kuko ni iry'abagabo. Oya, si urabona ni igishegabo. Oya, igishegore. Nibyo, nibyo, nibyo. Ego, ah. Hanyuma siyo muri sangahe, mugeze sangahe mwebwe? Turi Burakeye. 8:27. Z'ijoro saa 8? Ya. Nibyo, nibyo, nibyo. Tubarusha amasaha 2, ndakeka. Nibyo, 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 uturusha amasaha 2. Uzi aho ndi se? Si uri muri Amerika? Hehe se, muri Amerika ko haba ibihugu byinshi, uzi hehe? Umunsi ariko kuki abantu bakunda kwitabagura? Urabona. Oh, ngasori, mutubabarire. Muri Amerika hari ahantu bakurusha amasaha 10. Muri Amerika hari ahantu baturusha amasaha 5. Uri kurinda ubwangu amasaha 2. Oh, okay, sorry, sorry, nari ngendeye ku mushuti wanjye uriyo, we nyiri murusha amasaha 2. Hanyuma se mushuti wawe ngenda muzi iyo ngegera? Ego ko, sorry, sorry, Michigan rwose. Gasori, mbabarira, ntabyo nari. Ndako ngo wakoze iki se? Ukoze iki? Ntacyo. Usibye kwitapagura gusa, nta cyaha ukoze. Nako rero. Tunganya amasaha. Bari kuvuga gusa ngo na Joyeuse wa wundi usanga agahene Yes we. Uyu mukobwa asa na Joyeuse koko, twe tuvugisha ukuri. Nabyo naripfa kuba ari umuntu. Umuntu wese uzi ko abwejaguye nkamumyutinga, mujya mumenya aho muza kuvugira. Niba uzi izina ryanjye, wiza ngo urishire mu ma comment, mwumvishe? Niba unzi uramaze kuza rero kubibwejagura muri comment, nzakuboroga, mwumvishe? Mujya mureka kuza mubwejagura ama comment, muvuga amazina y'umuntu. Niba umuntu atarigaragaje, mfite impamvu ntabigaragaje. Rero uzi kubwejagura amazina y'umuntu, nta muntu nzi, nta n'umuntu urabimenya, ariko ndakuboroka, ntuzongere kundeba. Oya se, wirakara. Ntabwo ndi kurakara, ahubwo ingegera umuntu araza muri comment akandikamo amazina yanjye yose, akandika aho navuye, akandika umuzi simba ndi kubareba ubyandika. Ariko nyine nanjye nizera yuko buri muntu wese agira private yiwe, hari ibyo ashaka kwerekana n'ibyo adashaka kwerekana. Nguha nyoko, ubyandika nguha nyoko, ubyandika ntuboroka. Hanyuma turebe iyo uzajya kundega. Ngaho mwongera, hagira uwongera, hagira uwongera. Ntabwo ndamuvuga kugira mutaribona iryo zina. Hagira uwongera, mwongere murebe kumuboroka, ukazongera kumbona barashe. Ngaho se nimwongere, yagera gusa mujye mumenya aho muvugira ibintu. Niba umuntu atari yabiyeretse, afite impamvu. Mujye mureka rero kuza mubwejagura. Niba unzi ubyimenyere, ibyo birakwiye. Kuza rero ubibwira abantu ntibabishaka. Mumenyane. Ntogere niyame n'ingegera zazinyohereza amafoto mu ma message. Ayo mafoto mujye mugenda muyirebere. Inge ninjye uzajya imbere y'Abanyarwanda nkabwira ngo uyu ni njye cyangwa si njye. Ninshaka kwiyerekana nziyerekana. Ibi byo kuza mubwejagura rero ngo umuhungu wa Gatarazi ngo twamubonye, twamubonye, mwamaze mwakoze. Sawa, twikomeze, urekeze ingegera ngo umuhungu wa Gatarazi ngo twamubonye. Mujye mushyira hanze amafoto mushaka, yaba ay'ihene, yaba ay'amasha, yaba ay'ingurube, mugere mushyire hanze ibyo mushaka. Ngegera gusa, twikomereze. Hari igihe azazi nk'umuntu uza akandikamo amazina y'umuntu, mwandika amazina yanjye kugira ngo baguhe igihembo ngo bigende ewe. Sawa sawa, twikomereze rata, twikomereze. Naho imihimbi wajya iba yibagiye kurya ibinini, wagira ni abarwayi bo mu mutwe. Njya mbabona rega, njya mbabona. None se ufite imyaka ingahe? Njya numva ngo nta bakobwa bajya bavuga imyaka yabo, nibura gerageza utubeshye mikera cyangwa myinshi. Oya, nanjye ntabwo nayivuga pe. Ngerageza imyaka ufite. Ya. Uri muri za 50 kandebe. Sha, ntukabye. 24, 3. Yesu. Uri muri za 24, 5 uri muri za 20 se cyangwa 30? Yesu, ako mwagiye mureka gukabya, umuntu uri kwandika 43. Niko sha, mureke kwandika imnuzi, mureke gushiramo inuza, ehe, mureke gushiramo imyaka ya ba bene wanyu, mushiremo imyaka y'abantu bazima, murebe neza. Muri kubona afite imyaka ingahe? Si 27, 7, 6? Yesu we, ngo ni 7. Ni 3, ni 4, ni 5, 50. Ehe, ufite 24, 23, 4, 5, aho hatatu. Eh, ngaho ngaho nyine. Niba Ngaho. utarimo aho ngaho, uri muri za 60. Ubwo ni Yesu we, nyine aho ngaho muri 20, aho ngaho uri kuvuga nyine aho. Muri 20. Oya, muri 20 na uvuze nyine. 24. Wese nyine nakubwiye nyine muri 20 aho nyine. 24, 5, 6. Eh, aho nyine muri, aho muri. Ubwo ni 26. Ariko uri kwandika 60 koko. Ngo uri umukecuru, ariko wa mugani kubona nanjye ni nka nyari sa nk'uwegera kamera turebe. Yesu. Ngire gutya. Dore inko, mbonye uruvi sha, dore umusatsi, mbonye agasatsi k'umweru. Parange koko. Ada, ntabwo ushaje, ariko uri muri za 20 na uri muri Ya, 20 nibyo na. nyine nabyemeye. Ii, wabyemeye. Nibyo, ni muri za 20 na, nibyo, ni sawa. Amakuru yandi ni meza. Asa n'uwamenya gusa gahambirwe. Yesu we, arangana na mama wanjye, ni ingagi ngaho da. Yesu mwana. Ariko Abanyarwanda sinzi ukuntu nyine baba muri bo barimo maze rero umuntu baratekereza. wanditse ngo ni ingagi, umurebye we ubwe n'ikoti yambaye yari Nawe yambaye naza twiyereke. Afite agasura wagira ngo karahurudutse, wagira ngo neza neza ajya ararira ibishyimbo bigaze. Yayiga data, ariko se mubaho mumutukana dodo ngido. Naza twiyereke. Naza twiyere ngo ni ingagi. Ingagi ni wowe gahambirwe, afite agasura wagira ngo naki nturumyi ayi yicaye ku itara, ngo wicaye ku itara. None se bajyana nicare mu mwijima he? Wicaye ku itara se? None se itaba ryicaraho? Njye nicaye ku gitanda. Wicaye ku naringize ngo wicaye ku itara.